amateka y'yahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda ubu yabaye UR atangirana n'iya gatatu gushyingo 1963 nyuma y'umwaka umwe gusa u Rwanda rwigobotoye ubukoroni bw'ababirigi ari nabwo rwabonye ubwigenge Dr. Ntabomvura yavutse tariki ya 4 Mata 1926 ni ufite amateka yo kuba yariyandikishije bwa mbere muri iyi kaminuza bivuze ko yari nimero ya mbere muri kaminuza yitwaga Université Nationale du Rwanda uyu musaza kuri ubugeze mu myaka 95 asobanura ko ari mu bahuye bwa mbere n'umupadiri Henry Levesque wari woherejwe n'abakristo b'abadominikani wo mu mujyi wa Quebec mu gihugu cya Canada ngo aze gutangiza kaminuza mu Rwanda igihe yasuye Ntabomvura agaruka kuri byinshi ku buzima bwe uko yaje kwiyandikisha muri kaminuza nkuru y'u Rwanda ari nimero ya mbere n'ibindi Perezida Kayibanda yari yarasabye abapadiri b'abadominikani kumufasha gushinga universite haza rero umudominikani witwaga George Henri Lévesque aje amahirwe yangwiririye nari ku kibuga cy'indege numva uwo muzungu ari waravugana na bene wawa ababwira ko ngo azanwe ngo aje gushinga universite mu Rwanda yo numva bigiyemo rwose uyu muntu byanze bikunze mwegere maze tu nze kumumenya ari wenda nawe yanshyiraho akajisho akamenya naho ngaho twahuriye bwa mbere mubwira ko ndi umukozi wa leta nkora muri minisiteri y'ubuzima ariko ko ntari umuganga ndi asista medikale nuko tumenyana ubwo ngubwo avuga ko ngo azanywe no kubonana na perezida Kayibanda kuko yabasabye kubaka universite ati nje kureba ahantu nayubaka nuko kuva ubwo ngubwo rero azerera mu Rwanda hose agenda ashakashaka yarabanje azerera Kigali tumuhakanira ko nta mazu ahari na za minisiteri zari zarabuze amazu ntacyari kirihari rwose n'independance yatwituye hejuru kubera ko n'ibintu abazungu batari barigeze bashaka na busa aza kuvuga ko wagiye kureba hose azerera bamaze kubura inzu i Kigali agiye Gitarama arayibuze amazu agiye mu Ruhengeri abuze amazu Gisenyi abuze amazu sinzi uko rero wamwongoreye agiye i Butare asanga amazu araho apfa ubusa hariya muri kaminuza mubona iriya kiriya kigo cyo hagati cyitwa Batima Central Batima Blanc cyari ecole primaire y'abana b'ababirigi igihe rero independance ije ibituyeho cyo bakoze kwabaye kutabara abana babo ngo abirabura batazabica kuko hari harabaye imvururu muri Congo amazu bayata aho ngaho Padiri George Henri Lévesque rero ageze i Butare abona amazu apfa ubusa agaruka rero yishimye ati iwanjye ndahabonye ngiye gushinga universite muri uko kwishima abiririmba abanyamahanga bahekenya amenyo ati ariko se
ukagira imana we kushimye ko ubonye amazu uzigisha ibiti ko ari byo bihari bikikije iriya laboratomu yari hari uzakurahe abanyeshuri atinze simese mwantumiye dore rero tukugira inama wivuga ngo uje gushinga universite hamagara abana barangije primaire utangira ubategure nihashira imyaka itandatu uzaba ufite abantu koko bashoboye kwiga universite ukora umurimo ugaragara ushimwa abo ni abazungu bamubwiraga azunguza umutwe ati si icyo cyanzanye bampamagaye ngo nze nshinga universite na ntabwo kukora maye ntabwo nuko atangiye kubivuga rero nari mpari ya mahirwe yanjye nakubaha padiri abo babikubwiye ni Kayibanda cyangwa se ninde Kayibanda perezida wacu yagutumye agusaba kunshinga universite ntabwo yagutumye kubaka ecole secondaire ntabwo none se nzakurahe abanyeshuri biga universite na seconde numva avuga atyo ndi Reverend Père jewe umpereho unyandike nziga universite ibyo uvuga nabirangije kera kandi ninyandika ndajya kukuzanira n'abandi aranyitegereza ibyo uvuga ni ibiki ko bampakaniye yuko ngo nta banyeshuri bazabona barahari nize groupe scolaire iyo diplome ukeneye kugira ngo utangire ndayifite dorere nguhe n'ikindi kimenyetso mahirwe yanjye byari biri hafi yanjye mfata ifoto ya Didas Binagwaho mfata ifoto ya Sixte Butera titura abangabo umwaka ushize narabasinyiye bajya kwiga universite hari ubuvin bari i Burayi niho bari baragiye noneho bashatse kwiga universite babatangiza muri preparasiyo yabo bababwira ngo kugira ngo tubemerere kujya mu mwaka wa doktora kereka muzanye diplome yerekana ko mwakoze stage mu bitaro baraza nda bakora stage mu bitaro bya Kigali muri sale d'operation ndabasinyira rwose bagiye barabakira bakaruka bafite diplome de docteur en médecine titore Binagwaho nguyu uriya Sixte Butera nguyu nawe foto ye n'aba docteur kandi twize ishuri rimwe ndetse barankurikiraga mu mwaka Binagwaho namurushagaho imyaka ibiri na Sixte Butera we nari nararangije kera ati koko anyandika ubwo nguko amaze kunyandika nirukanka hose nahereye i Kigali na Gashakamba docteur Gashakamba yari asista medicale kimwe nanjye ndamwandika
njya ibutare sindi kubgabo ndamwandika tujya yara system medical barutu ndamwandika nanditse benshi abo barabyishimira ati tugize imana twabona aho ngeze igitarama banera ibyatsi mbega umurengwe mbega si wowe ufata amafaranga menshi none urayitesha uraza kudushuka ngo natwe twiteshe kwisubiza ibwana ubwo se bakawifashe ndambibuka rwose nabo kubabarirwa icyo gihe rero ngize imana abo two abankundiye ndabazana barandika twatangiye turi 52 muri bose 15 muri section muri faculté de médecine 15 6 na 3 ukwezi kwa 11 nuko turakomeza rwose bo buke babonye tu twiga neza yuba bashaka kwibivye bibi byararangiye bakajya batureba nimwe mwabyi mvukishije umugisha harimo ababirigi bashatse kudusabota ngo dutangire twige byose aba ababirigi bajya bangorera abo bakanyaka na dati ntabwo imyaka itatu ihagije bagombaga kwiga kubanza kubategurira mukaza biriya bavuga bashaka kwiga kubaga kwiga za obstetrike ginekoloji pediatri bazabyiga inyuma nuko baratangira rero batuzerereza batangira byamaze nk'amezi atatu batuzerereza mu misozi ngo tujye gukora rosansoma ngo tumenye abaturage ngo indwara zihari cyane cyane mu baturage twakoze icyumweru tuzunguza umuto tuti harimo politiko gukomeza kudusabota barongera badutesha igihe koko biriya twabyize twabirangije kera kuba system medical bivuga iki se bivuga ko uzi ubuzima bw'abaturage kuko ubegereye kandi twagiye tuyobora amadispanseri hose ari mu giturage ahubwo batubwire tujye kubigisha bo batabizi icyo dukeneye kwemerera kugufata imbugita ukasaturinda ukabagaragura amara ukadoda ibyo nibyo dukeneye ukaba wareba ndetse no mu mihogo no mu bihaha ubundi se ni ukugira ngo tuzahore dukenera abanyamahanga twebwe rero twari muri section médicale tujya kubibwira Padre Reveque barantumye bati wowe uziranye na Padre Reveque genda umutubwire ko bariya bariho badutesha igihe batubuze uburyo njya kwa Padre Reveque ndabimusobanurira barabyumva bigomba gukosoka abandi bo rero barakomeza baranangira noneho dukora delegation tujya kwa ministre icyo yari Rwasibo icyo gihe ndibuka ko najyanye na Gashakamba turamubwira tuti barakomeza kudutesha igihe kugira ngo tutazagera ku ntego yacu nuko noneho turagenda turabimubwira niwe waje ari noneho atonganya aba profeseri ati ibyo muri uwo mukora ntabwo ari byo noneho muratesha igihe aba banyeshuri bacu Kayibanda rero noneho aza guhura n'Imana yadukundaga rekiteri wa Université de Gand yari mumo muri vakanse yaje gusura ingagi zo mu birunga nuko atembera rero
hanyuma rero kayibandaza kumenya ko imperode wamurangiye kwa mubwira ko gwari umuyobozi wa universite w'Ububiligi ngo uri mu Rwanda aramutumira nuko baraganira ati mwebwe muzu Rwanda ibyo rukeneye mwarusize ntacyo mu ruhaye kugira ngo tukomeze kukubana rero mudufashe dukoreje imiraje maze universite yanyu iyobore faculté de médecine nuko uwo mu rekiteri rero arabimwemerera tugiye kubona tubona yohereje yabanje yohereza le doyen wa faculté de médecine aza ibutaratembera yahamaze ibyumweru bibiri areba nuko tugiye kubona tubona batwohereje abarimu zakuru bangaga kwiga babandi bangaga kwiga kwigisha baratangira bazitwigisha faculté de médecine bayomora kuri université y'Abanyakanada yomekwa kuri université de Gand Dr Ntabumvura avuga ko nyuma yo kurangiza kaminuza yakoze imirimo itandukanye ndetse nyuma yo kuyobora ibitaro bya kaminuza bya Butare CHUB yabaye minisitiri w'ubuzima mu mwaka w'1979 umwanya yavuyeho mu 1981 ahitaba umuyobozi wa kaminuza nkuru y'u Rwanda nyuma y'imyaka 8 ayobora kaminuza nkuru y'u Rwanda Dr Ntabumvura yagizwe minisitiri w'imibereho myiza y'abaturage umwanya yavuye hagirwa umuyobozi kuri yabashinzwe gutoranya no gutanga imidari ku ntwari z'igihugu iyi mirimo yose yakoze avuga ko yayifatanyaga n'umwuga wo kuvura kuko nubwo yabaye minisitiri atigeze atura i Kigali ahubwo ko yatahaga iwe mu rugo mu karere ka Gisagara kugira ngo abashe gukomeza kuvura mu bitaro bya kaminuza bya Butare CHUB yego narabanje mba directeur wa hôpital nzerera nkora muri mandore nabanje nkora muri medecine interne imyaka itatu nongera nkora imyaka itatu muri chirurgie kora nari yaranjaga nari nzi uburyo mpanga imirimo yanjye ubwo mbaye directeur de l'hôpital kandi ndakomeza gukora nangaga gutwarwa na administration gusa mu gitondo cya kare sizere dimi nkinjira mu biro nkareba amadosiye ngatanga n'imirimo witer nkajya mu barwayi banjye saa sita nkagaruka mu biro noneho rero nkaruhuka gatoya saa munani nkongera nkajya kureba abarwayi hanyuma ngataha bityo ntashye nzi uko abarwayi mbasize kandi mu gitondo nzabagarukaho kandi bitambujije no gukora wa murimo wa directeur imyaka icumi rero irarangira bangira ministre des affaires sociales coopératives mouvement coopératif mpamara imyaka itatu bangira recteur wa université makora imyaka munani nyuma y'ibyo mba chancelier des ordres nationaux.